kugira ngo twubake urukuta rw'amatafari hanze turakenera sima umucanga amatafari triplex imbaho amasipi igitiyo imisumari inyondo urucero metero imbaho y'amazi umwiko igikotezo n'uturindantoki muraho wari washaka kubaka nk'urukuta mu rugo ariko ukumva gukoresha umufundi birahenze rero ndashaka kubabwira kuri IPRC East ushobora kubyigira nawe ukabyikorera muze mbere kukuntu wakubaka nk'urukuta hano mu rugo ubyikoreye mu bwubatsi iyo ufite ibikoresho byose ikiba gisigaye ni fondasiyo gusa nk'uko mubibona twebwe twarangiye kubaka fondasiyo yacu igisigaye ubu ngubu ni ugupima ahantu inkingi zacu ziri bujye harimo n'umuryango muze mbereke ukuntu twabigenze ubu ngubu ngiye gutangira kubaka nkoresheje metero imbaho y'amazi ikamba ikaramu n'amatafari ngiye gupima ahantu ndi bushyire inkingi yanjye ya mbere n'iya kabiri muze mbereke ukuntu tubigenza twifashishije amatafari ikaramu imbaho y'amazi turaza gupima ahantu inkingi yacu ya mbere iri buje ubu ngubu ndangije inkingi yanjye ya mbere ngiye gupima ahantu umuryango wacu uri buje ubunishireho inkingi ya kabiri nkuko twabigeje bwa mbere turakoresha nanone amatafari ikaramu imbaho y'amazi turebe niba amatafari yacu akwirwa ku ya fondasiyo yacu iyo ushaka kumenya ko inkingi zawe ziri ku murongo wifashisha ikamba ubu ngubu tugiye kuvanga sima n'umucanga wacu ujyanyije n'ubukomere bwa sima dushaka nibwo turi bumenye ingorofani zingahe ziri bujye muri uno mufuka wa sima twifashishije igitiyo kugira ngo tuzajye tuyora umucanga kugira ngo tuwushyire ahantu turi buze kuvanga na sima upima sima uyishyira mu mucanga ugereranyije n'umucanga wapimye kare bivange byombi ukomeze kuvanga kugeza igihe wumva sima yawe n'umucanga byanoze sima n'umucanga ntabwo byakunda udashyizemo amazi iyo urangije kuvanga sima yawe umucanga n'amazi ukumva wanoze uyishyira mu ngorofani ubundi ukajya kubaka hari igihe usanga ahantu ugiye kubaka homye icyo gihe uhita ushyiramo utuzi dukeya kugira ngo sima yawe ize gufata utangira ushyira sima ihagije ahantu wapimye uri bushyire amatafari yawe warangiza ugafata amatafari yawe ukayashyira hejuru ya sima yawe kugeza igihe wumva bifatanye neza imbaho y'amazi igufasha kureba nimba amatafari yawe areshe ni ngombwa uzajya ucunga urebe niba ufite amatafari ahagije iyo urimo kubaka biba byiza ugakomeza urimo gupima inkingi zawe ebyiri kugira ngo urebe niba zireshya nk'uko mubibona tumaze kubaka inkingi zacu kandi zirasa neza cyane igisigaye ni uko twakora arike iri bujye hejuru y'inkingi zacu kugira ngo tubone inzira nzima kandi isa neza ngwino mbereke ukuntu twabikora tangira upima ubugari n'uburebure bwa arike yawe ukoresheje ikaramu nyuma ufata umusumari umugozi na ya karamu ugashushanya cercle iri buvemo arike yawe ushaka ubu ngubu ndimo gushyiraho amatafari ku byo nashushanyije kugira ngo ndebe niba amatafari dufite ari bukwire kuri za nkingi zacu twakoze ndabona amatafari yanjye ari bukwire ku cya gishushanyo nakoze ubu ngubu igisigaye ni ugukata imbaho ubundi tukajya kubaka umusumari udufasha gukata triplex zacu kuko imbaho za triplex ziba zoroshye cyane kandi tudashaka kwica triplex zacu
dukoresha imbaho kugira ngo zize gufata triplex zacu mu mwanya wazo. Izi nizo mbaho ebyiri ziri budufashishe gukora arike yacu neza kugira ngo tuyishire ku za nyindi zacu ebyiri. Ariko mbere yuko tuzifatanya turabanza dukate arike yacu dukure imbaho tudakeneye. Ubundi dusigarane imbaho na arike dukeneye ubundi tujye kubaka. Maze gukata imbaho zanjye murabona arike navanyemo. Ubu ngubu gisigaye ni ugufatanya zino mbaho ebyiri ubundi tukajya kubaka kuri za nyingi zacu ebyiri. Nkuko mubibona arike yacu yarangiye ubu ngubu ikatujyane ku nyingi yacu turebe ukuntu bimeze. Zino mbaho mubona hano nizo ndi bwifashishije kugira ngo zifate arike yacu tubashe kubaka arike ukuntu tuyishaka ize kugaragara neza kandi ikomeye. Nifashije zino mbaho n'amatafari yanjye ubu ngubu ugiye kubaka arike yanjye uko nyishaka. Umugozi udufasha kureba nimba amatafari yacu koko ari ku murongo. Imbaho y'amazi yo ikadufasha kuringaniza amatafari yacu. Nkuko mubibona inyubako yacu yarangiye. Za nyingi twahereyeho zirakomeye. Arike yacu yarangiye. Ubu ngubu gisigaye ni ugutegereza arike yacu ikuma ubundi tugakuraho zino mbaho. Nyuma y'amasaha 24 ubu ngubu arike yacu cyonzi cyo yumye. Ubu ngubu igikurikiraho ni ugukuraho zino mbaho tugakotera arike yacu ikaza gusa neza. Nkuko mubibona tumaze gukura imbaho zacu kandi arike yacu irakomeye. Igikurikiye ni ugukoresha uno mukotezo tugakotera arike yacu ikaza gusa neza. Ukoresheje umukotezo banza ukureho sima udakenewe ahantu uri bukotire ku rukuta rwawe. Ukoresha amazi kugira ngo sima yawe uri bukoteze ibashe gufata ku matafari yawe neza. Ubu ndangije gukotira inyubako yanjye. Igisigaye ni ugukoresha umusenyu nkahanagura amatafari yanjye kugira ngo aze gusa neza. Nkuko mubibona inyubako yanjye yarangiye kandi irasa neza. Erega buno bumenyi nabukuye kuri IPRC East. Ufite ubushake ukabagana wakurayo ubumenyi. Igira icyizere nawe wabikora.